Nyagasani Yesu nabane namwe. Amagambo mu ivanjiri ntagatifu uko yanditswe na Luka. Umunsi umwe Yesu yariho yigisha, imbere ye hicaye abafarisayo n'abigishamategeko baturutse mu nsisiro zose za Galilaya n'iza Yudeya n'avuye i Yerusalemu. Ububasha bwa Nyagasani bwari murimo bugatuma akiza indwara. Nuko haza abantu bari bahetse ikirema bashaka kukinjiza ngo bagishyire imbere ye. Babura aho bakinyuza kubera ubwinshi bw'abantu bari aho. Nuko burira inzu bayikuraho amategura, bururukiriza ingobyi cyarimo imbere ya Yesu hagati yaho y'abari aho. Abonye kwemera kwabo, Yesu aravuga ati, wa muntu we, ibyaha byawe urabikijijwe. Abigishamategeko n'abafarisayo batangira kwibaza bati, uyu utuka Imana ni muntu ki? Ninde ushobora gukiza ibyaha atari Imana yonyine? Yesu amenye ibitekerezo byabo arababwira ati, ni iki gituma mutekereza mutyo mu mitima yanyu? Icyoroshye ni ikihe? Ari ukuvuga ngo ibyaha byawe urabikijijwe, cyangwa kuvuga ngo haguruka ugende? Nyamara kugira ngo umenye ko umwana w'umuntu afite ububasha bwo gukiza ibyaha munsi, abwira ikirema ati, ndabikubwiye, haguruka fata ingobyi yawe witahire. Akanya arahaguruka bamureba, ajyana ingobyi yari aryamyemo atahasingiza Imana. Nuko bose barumirwa basingiza Imana kandi barakangarana bakavuga bati, uyu munsi twabonye ibintu bitangaje. Iyo ni ivanjiri ntagatifu. Tukomeje gufashwa cyane n'amasomo yo mu gitabo cy'umuhanuzi Izayi mu rugendo rwacu rutegurira kongera guhimbaza ukwigira umuntu kwa jambo Yesu Kristo. Umuhanuzi Izayi yahanuye kenshi amaza y'umukiza, by'umwihariko n'umunsi twibande ku magambo avuga ku bafite ubumuga butandukanye. Umuhanuzi Izayi yari yarahanuye ko bazakira ubwo bumuga, barimo impumyi, ibipfamatwi, abacumbagira, ibiragi, abafite ubumuga butandukanye. Bose bavuga ko hazaba ibyishimo kubera uwo mukiro w'Imana. Uwo mukiro rero w'Imana utanzwe n'Imana ubwayo, ibyo twumvise iyuzuzwa ry'amasezerano mu ivanjiri. Yesu ariho yigisha ari kumwe n'abafarisayo n'abigishamategeko, nuko haza abantu bashaka kugira ngo bamugezeho uwari ufite ubumuga kugira ngo bamukize. Ino vanjiri irongera kutwibutsa gusanga Yesu kenshi mu ngoro y'Imana kugira ngo tumutege amatwi. Ivanjiri iratwigisha kuganira na Yesu mu ijambo rye, mu isengesho ryacu, mu rugo, mu muryango remezo, mu muryango wa Gisoye Gatolika n'ahandi, kumutega amatwi kugira ngo tumenye gushaka kw'Imana. Ivanjiri kandi katwigisha gutakambira Yesu. Akenshi dukunze kwigarukaho twisabira, ariko atumvise abari baje bazanye umuntu bamuhetse wari ufite ubumuga bamuzaniye Yesu, akagaragaza ukwemera bari bafite bamwizeye. Ikindi kandi bagakora ibishoboka byose kugira ngo bamugezeho, inzitizi zose bakazirenga,
kugira ngo bamwegereze Yesu kuko ari umukiza kuko bamwemeraga. Natwe niko tugomba kugenza. Inzitizi zitubuza guhura na Yesu ni izihe? Hari zituruka ku bantu, hari zituruka ku bintu, hari zituruka kuri twebwe ubwacu, zose zigomba kuvaho. Bigaragazwa nuko guheka bagashakisha uko bamugeza kuri Yesu, bakurira inzu, bagakuraho amategura. Ibyo byose bigomba kuvaho, kuva mu nzira. Hari inzitizi zituruka ku byaha byacu, hari zaba zituruka ku isoni ko abandi bakureba ko bakuvuga. Hari ubwo n'ibintu byakubangamira, byose bigomba kuvaho kugira ngo wegere Yesu kandi umwegereze n'abandi. Yesu abitegereje, abonye ukwemera kwabo, nuko aravuga ati, ibyaha byawe urabikijijwe. Yesu ni umukiza, kandi umukiza muntu wese uko yakabaye. Kenshi Yesu adukoresha ikizamini atubwira ngo tumusabe. Akenshi twahamya ko ibyo twaba ibyo dusaba cyangwa ibyo twamusaba byakwibanda ku buzima bwacu bwa hano ku isi, habwa ku iterambere ry'umubiri cyane cyane. Hari ubwo kenshi cyangwa biranaba ku iterambere rya roho, mukiro wacu wa roho. Hari ubwo tutabitindaho cyane. Nibyo, umuntu ni umwe, umuntu ni roho n'umubiri. Ariko tugomba kuzirikana ko nkuko Yesu bitubwira, niyo twatunga iby'isi bingana bite ariko tukabura ubugingo bw'iteka, ibyo ntacyo byaba bitumariye. Impamvu Yesu ahera ku kumukiza ibyaha, twavuga kumukiza, kumuha umukiro wa muntu w'imbere. Ibirana twibutsa kandi ko ari ubwo uburwayi n'uburwayi bw'umubiri cyangwa n'ibibazo n'ingorano dufite ushobora gushingira kuko ubuzima bwacu bwa roho bumeze nabi. Koko rero hari ubwo umuntu arwara indwara zitandukanye, akaba yarwara umutwe, akabura ibitotsi, akarwara igifu bitewe n'uko kubabarira byamunaniye cyangwa nawe gusaba imbabazi byamunaniye bitewe n'urwango yibitseho, bitewe n'izindi mpamvu zitandukanye z'uko roho ye imeze nabi. Yahabwa penitensiya, yababarira, yakwicuza, akagira amahoro ndetse n'uburwayi bwe bugakira, kongera agasinzira, umutwe ugakira n'ibindi byose. Ni ngombwa rero kwita ku buzima bwacu bwa roho. Abigishamategeko n'abafarisayi bo barashidikanya bibaza ngo ukiza ibyaha n'Imana yonyine. Bo bari bamenyereye, bazi neza iby'amategeko, bazi iby'idini ya Kiyahudi, nibo bakagombye kuba ba mbere bo kwakira umukiza, bakakira n'umukiro we. Ariko baracyashidikanya, bakeneye ibimenyetso. Yesu nabwo aratuzi neza kandi aradukunda, n'ibimenyetso arabiduha kugira ngo dukure mu kwemera, kugira ngo mumenye ko umwana w'umuntu afite ububasha bwo gukiza ibyaha munsi. Noneho anamukiza ubumuga bwe. Ndabikubwiye, hagoroka ufate ingobyi yawe itahire. Ibitangaza, ibimenyetso Yesu aduha dukorera
byo kugira ngo dukuremo kwemera. Yesu kandi aradukiza akanadusaba kwakira ubuzima bwacu, kwakira amateka yacu, dukomeza gutsikamirwa nayo. Nkuko uyu nguyu yari ufite ubumuga, Yesu yamubwiye ngo haguruka, gufata ingobyi yawe witahire. Hari byinshi byadutsikamiye, Yesu arabidukiza. Yesu adukiriza mu bubabare, ntago abukuraho. Intambwe ya mbere dusabwa ni uko kwakira, kwiyakira. Uhaguruke, urangamire Yesu, ariko wakire n'ubuzima bwawe. Yesu arakuzi, ntago yagutereranye, ntago akwanga. Wakire izo ngorane, wakire n'ayo mateka, mateka yawe y'ubuzima bwawe. Wakire ukuri ubuzima urimo, ntutsikamirwe nabyo, ariko ukomeze urugendo. Nyagasani arongera kutwibutsa ko ari umukiza, arongera kutwibutsa ko yumva isengesho ryacu rimutakambira. Dusabire abacu bose barwaye, by'umwihariko abafite ubumuga, tubature Imana kugira ngo mbere na mbere bumve urukundo rw'Imana, ko Imana itabatereranye, ko Imana ibakunda, kanatwe tubagaragarize impuhwe. Dusabirane kandi kurangwa no kwemera, kugira ngo turonke umukiro wa Nyagasani Yesu. Mubyeyi Bikira Mariya, akomeze kutubera urugero rwo kwakira ubuzima bwacu, kwakira Yesu. Akomeze kutubera urugero rwo kurangwa no kwemera. Nyagasani Yesu, ntabane namwe.